Hi guys, mumeze gute? Mumeze bo? Nanjye meze bo. N'abatameze neza muramira neza, turabasengera. So guys, rero nimuze tujyane mbere kukuntu twakoze indirimbo yitwa Bushya ya Bolingo na Okkama. Harabayibonye ariko n'abatarayibonye mujye kuyireba kuri YouTube, yitwa Bushya by Bolingo, Paccy na Okkama. So muze tujyane mbere kukuntu rero twayikoze behind the scene. Hano bari baje kundeba nari ndi mu rugo, nibwo nari ngiye kujyana nabo. Bari bari gukata imodoka kugira ngo irebe muri direction twari tugiye kugendamo. So twese tugenda birarangira. Hano ni kwa Young Designer, niho batwambika, nge niho banyambika. Baratwambitse baduha ikanzu nashakaga y'aba princess, you guys. Nyine baduha ikanzu nziza. Nyuma y'ibyo mbaje kubona imyenda imwirangira muri salon, of course ndaza nyine ndi gushaka ko bakora imisatsi neza nk'aba princess. Nyine bitari kuvuga ngo ni video, nashaka kugaragara nyine nk'umu princess, you know, vibe nyine za princess, za queen. Ariko nashaka kugaragara. So bangurira umusatsi bagenda bashyiramo utuntu byatinze ariko si byari cyane. I think ko byari Imbere, right? Yeah, I know. Yeah, look at me. This is me. Yeah. Batukomeza kutunshiriramo banankoreye inzara ariko ntabwo nafashe akavideo bari kunkorera inzara kuko byani it was too much. Ntabwo nafashe akavideo bari kunkorera inzara. Nafashe nifatengeye iby'imisatsi gusa n'iki kuko inzara babankoreye zo ku maguru, ku ntoki ho zari zikoze zimeze neza. Yego, so that's why ntabwo nari ukuntu utabona ukuntu ushyiramo byose. So rero bankoreye imisatsi ahangaha yari imeze nkaho irangiye already. Mbura kujya kwambara imyenda nyine yo gushutingana kuko iyi salo ni kwa Lily's hair, kwa Lily. Murahazi mu mujyi. So rero nahise njya guhindura imyenda, nari kwambara ikanzu yonyine ndagenda ndayambara. You guys, nishimye. I was so happy, like kwambara gutya. Ntabwo nababwiye ukuntu nari meze neza mu mutima wanjye, nishimye ndengo duterera ibere. But it's fine. Ntabwo nkunda kweditinga cyane ngo nkore ibintu byinshi ngo nshyiremo ibindi byinshi. This is me. Love me or leave me. Uwo ni nyine aibe, unkunde cyangwa se unkunde. That's me. So rero nyine bansize to make up ariko nyine nari ndi kubabara ijosi, sinababeshya. Nari ndi kubabara ijosi nkumva nyine ryaremerewe side imwe, kandi kuva uyu munsi byandemera ijosi nkumva riri kuremererwa. Hariya nyine bahise bakorera Okkama. Guys, ibintu byarashize ntabwo ari utuntu twanjye. Iyo binshyizeho buri munsi simba numva ntari kureba pe. Hano bari bamajije kunsoza, but I think it's too much. But I'm sorry. Kuri njye mbona nyine niba ari uko abantu bose bambwira ngo make up zingira mubi, Imana imbabarire. Hano nari nakoze udu TikTok tubiri tw'amasaha 15 ubwo amasegonda 15 ubwo twose hamwe twari tubiri n'amasegonda 30 n'aka ngaka. Ndadukora tuba turarangiye. Uw'inyuma ni Okkama, uyu nguyu ni Sabey, niwe unkorera video zanjye. Uwo w'inyuma ni unkorera video zanjye zose. Is amazing person. N'uyu niwe uba uri kudufata ama videos and everything. Nari naniwe ntago nabishakaga nterura amabere. Aha nari ndi kumwe na Okkama ariko ndimbira nyine. Ntago nari gushyiramo audio y'indirimbo kubera ko bahita bampa copyright, kandi ntago nyine bari byiza ko baguha copyright. So rero niyo mpamvu nashyizemo voice over. Ntago nyine biba byemewe ko ushyiramo amajwi kubera copyright. So I have to use my own voice.
yeah, yari kundimbira nkuko mwari muri kubireba byansekeje. Yego. Yeah. Yari ari kundirimbira. It was so good. Ndi kumva, you know, ndi kumva ndi nk'umu princess or queen. Ndi nk'umuki. Okay, princess, right? Kako niwe mikupata neza, and I appreciate you guys. Nari numiwe ariko it was really good. Ndi kubasezera mbabwira ngo bye guys. Uyu ni umusore twari turi kumwe yitwa Bolingo. He's my friend. Yeah, bye.